Nizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro mbahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Uyu munsi nibwo urubanza rwa Prince Kid hagombaga gusomwa imyanzuro yarwo. Ubu tuvugana imyanzuro y'urubanza ikaba imaze gusomwa. Inkuru itari nziza ni uko Prince Kid kuri ubu ngubu amaze gukatirwa igifungo cy'iminsi 30 y'agateganyo, bikaba bivuze ko Prince Kid agiye kujyanwa imageragere aho abamaze gukatirwa n'inkiko bagomba kuba bari. Ni imyanzuro y'urukiko yasomwe ahagana saa 9 na mwanya munini yamaze, kuko yamaze igihe cy'iminota igera hafi kuri 15 umucamanza avuga imyanzuro y'urukiko ashingiye ku byavuye mu iburanisha rero kuba kwa gatanu tariki 16 z'ukwezi kwa gatanu. Nk'ibisanzwe Prince Kid yari yitabye urukiko yambaye ikote nk'uko yakunze kugaragara kuva urubanza rwatangira. Ni urubanza kandi rwari rwitabiriwe n'abantu batari bake batari na benshi cyane, higanjemo inshuti za Prince Kid abo babanye muri Miss Rwanda. Ngira ngo ku mashusho muri kubonaho Pat Cope, uyu nguyu yabaye muri Miss Rwanda igihe kinini, ndetse muri uyu mwaka ubwo Miss Rwanda yajyaga gutangira hari tweet yashyize hanze avuga ko hari umuceri agiye kumena biza kurangira atawumenye, ariko nyuma biza kongera kugaragara ko uyu Pat Cope wari wavuze ko yatandukanye n'abategura Miss Rwanda n'ubundi yongeye gukorana nabo. Nubundi uyu munsi ubwo urubanza rwasomwaga hashingiwe ku byaburanywe ubwo haheruka kuba iburanisha kwa gatanu tariki 13 z'ukwezi kwa gatanu, nubundi hari hashingiwe kuri bya byaha bitatu Prince Kid yakurikiranyweho, harimo icyaha cyo kwaka ishimisha mubiri guhoza undi kunyeke, ndetse n'ikijyanye no gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato. Mu byavugiwe mu myanzuro y'urukiko kugira ngo iyi myanzuro yose ifatwe, nuko Prince Kid mu byaha bigera kuri bitatu akurikiranyweho. Icyaha kijyanye n'ibyo akariza Hope yari yamushinjije, ibyo ngibyo Prince Kid nago urukiko rwigeze rubimuhamya rukavuga ko mu by'ukuri na bimenyetso bifatika bihari bimushinja ko we na Kariza Hope hari umubano bigeze bagirana bijyanye no kuba we na Prince Kid bari bacuditse. Prince Kid amwemera ko azamusubiza muri Miss Rwanda, ndetse hejuru y'ibyo ngibyo Prince Kid akanamwemera ko yazamuha ikamba. Icyo cyaha cyangwa ibyaha Akariza Hope yari yareze Prince Kid harimo icyo gusindisha umukobwa akamufata ku ngufu n'ibindi, ibyo ngibyo urukiko nago rwabihamije Prince Kid. Mu bindi byaha harimo icyaha cyo guhoza cyangwa ibyaha umushinjacyaha bari bwagaragaje bwerekana ko Miss uriho ubu ngubu ariwe Muheto nshuti Divine hari ibyo yareze Prince Kid. Muri ibyo ngibyo yari yamureze uruhande rwa Prince Kid rwari rwaraburanye ruvuga ko uyu nshuti Divine Muheto hari inyandiko yanditse ishinjura Prince Kid, ariko urukiko rwaje gusanga iyo nyandiko mu by'ukuri idafite umwimerere cyangwa ko igikorwaho iperereza, bityo ikaba itashingirwaho kugira ngo Prince Kid ibyaha akurikiranyweho nshuti Divine Muheto yamureze abigirweho umwere. Mucamanza yavuze ko iyo nyandiko ngira ngo benshi mwarayibonye mu itangazamakuru cyangwa ku mbuga nkoranyambaga mu minsi ishize, iyi nyandiko urukiko ruvuze ko umushinjacyaha akiyikoraho iperereza, ndetse ko iyo nyandiko nubwo bigaragara ko yasinyweho na Nshuti Divine Muheto ariko mu by'ukuri na kuri kuyirimo. Rero kubijyanye na Nshuti Divine Muheto, dore ko mu byaha bitatu uyu Prince Kid yakurikiranyweho ibyamufashe ari ibyo yashinjwe cyangwa yarezwe na Nshuti Divine Muheto, mu rukiko havugiwemo ko
nshuti Divine Muheto n'uyu Prince Kid bagiranye urugendo rw'akazi mu ntara y'Iburengerazuba ho mu karere ka Rubavu. Icyo gihe aba bombi baraye kuri hoteli yitwa Creole ku Kivu. Yewe banarara mu byumba bibiri bitandukanye. Bigeze mu masaha ya mu gitondo cyangwa mu masaha y'ijoro, mu masaha akuze, PrinceKid yaje kwandikira Muheto ubutumwa. Ubu butumwa bukaba ari bwo bwashingiweho mu by'ukuri ibyaha yashinjwe na Nshuti Divine Muheto abyemezwa, dore ko urukiko rwavuze ko icyaha cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina kitamuhama, ariko icyaha cyo kwaka undi ishimisha mubiri kimuhama. Muri ubwo butumwa bugufi uyu PrinceKid yandikiye uyu Nshuti Divine Muheto ubwo bari bari mu rugendo rw'akazi mu karere ka Rubavu, baraye muri hoteli yitwa Creole Kivu, harimo ko uyu PrinceKid yasabaga Nshuti Divine Muheto ko ya mushimisha cyangwa ko hari umubano uganisha ku mibonano mpuzabitsina bagirana. Bityo nyuma yaho umucamanza amaze kumva impande zombi, ndetse anashingiye ku kuba icyo cyaha uyu PrinceKid akurikiranyweho gihanishwa igihano kiri hejuru y'imyaka ibiri, ndetse kandi anashingiye ku zindi mpamvu zikomeye, umucamanza akaba yahise yanzura ko icyo cyaha ari cyo gihama uyu PrinceKid cyangwa Ishimwe Dieudonné, ahita amukatira gufungwa by'agateganyo, akaba agomba kuhita ajyanwa muri gereza aho agomba kuba afungiwe mu gihe hagikorwa iperereza cyangwa mu gihe uruhande rwa PrinceKid rugishaka uburyo ki bajurira iki cyemezo cy'umucamanza uyu munsi yafashe. Nyuma yaho rero PrinceKid yakaba yahise nk'uko muri kubona ku mashusho ahagana saa 9 n'iminota hafi 15 20 gutyo PrinceKid urubanza rurangiye cyangwa isomwa ry'imyanzuro rirangiye, akaba yasohowe mu cyumba cyaberagamo iburanisha. PrinceKid ahita yinjizwa mu modoka n'ubundi ya RIB yari yamuzanye ku ngoro y'ubutabera y'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, bikaba bivuze ko kuri ubu ngubu PrinceKid agiye kujyanwa imageragere nk'uko umucamanza amaze kubyemeza mu kanya gato kashize. Mu yandi makuru nk'uko mwagiye mubikurikirana ku mbuga nkoranyambaga, na yuko idosiye kandi ya Miss Iradukunda Elsa nayo yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha kugira ngo iregerwe urukiko. Nk'uko mwagiye mubikurikirana, uyu Iradukunda Elsa nawe yakurikiranyweho ibyaha byo gukoresha inyandiko mpimbano ndetse no kubangamira iperereza muri rusange. Kuri ubu rero bakaba bategerejwe igihe uyu Iradukunda Elsa nawe azaburanishirizwa kugira ngo ibi byaha akurikiranyweho bifitanye isano n'ibyaha uyu PrinceKid nawe akurikiranyweho nawe abiburanishweho kugira ngo hamenyekane ibimuhama n'ibitamuhama muri rusange. Ngayo nguko rero ibyavugiwe mu rukiko ubwo hasomwaga imyanzuro y'urukiko rwa Ishimwe Dieudonné alias PrinceKid wateguraga irushanwa rya Miss Rwanda. Kuri ubu turindiriye ibyo uruhande rw'uyu PrinceKid ruza gutangaza, harimo ikijyanye n'uko bajuririra iyi myanzuro urukiko rumaze gufata mu kanya gato kashize. Ngayo nguko rero, Imana yabahumisha kandi Imana ibarinde, muhahe muronke, turabakunda tubifuriza ibyiza naho ubutaha.